reka mbutsuze kandi mbifurize kugubwa neza aho muri hirya no hino mudukurikiye kandi mbifuriza n'umwaka mushya muhire w'2024 kugira ngo uzabere umwaka w'umugisha umwaka w'amata n'ubuki ndetse n'umwaka w'insinzi ndetse n'iterambere mu mirimo yanyu ya buri munsi bakuze badashoca TV rero nagira ngo ngaruke gatoya ku butumwanya kwa Perezida wa Repubulika yahaye abitabiriye ibirori byo gusoza umwaka muri Kigali Convention Center ni ibirori byari byateguwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madamu Jeannette Kagame aho buri mwaka akabimenyerewe ko bakira abantu batandukanye urubyiruko abayobozi n'inshuti z'u Rwanda mu birori bisoza umwaka mu butumwa yahaye yatanze yagaragaje ko nta muntu n'umuteze kuzitambika iterambere ry'u Rwanda nta wuteze kwitambika inzira nziza igana mu iterambere abanyarwanda barimo icyo akaba yagikomoza aho ashingira kuki bakunze badafisha TV nyakubahwa Perezida wa Repubulika ashingira bakunze badafisha TV ku mbaraga dukobora mu mateka asharira twagiye tunyuramo tugana ku munsi uyu nguyu ku bintu byinshi byiza twishimira uyu munsi bikomoka ku mbaraga nyinshi cyane bikomoka ku byuya abanyarwanda babize bikomoka ku maraso yamenetse kugira ngo abanyarwanda bongere gutera ntabwe bave hasi hatagira hasi haho babe bageze ahangaha aho kwishimira ahangaha twicara tukumva ko twishimye kandi turanezerewe kandi turi no kugana ahandi hantu heza aho rero ntonya kuba Perezida wa Repubulika yashingiye abwira atanga ubutumwa busoza umwaka avuga ko nta wuteze kwitambika inzira y'iterambere abanyarwanda barimo kuko bakunze badifuca TV dukomora imbaraga mu nzira isharira twaciyemo tugana aheza tugeze uyu munsi ndetse n'ahandi twifuza kugera heza ubwo rero ni ubutumwa bwiza bukomeye umuntu yabashije gukura mu ijambo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagejeje ku bitabiriye ibyo birori byo gusoza umwaka nkaba ngira ngo rero bakunze badacuca TV natwe ibyo tubishyire mu mutima wacu tubigire impamba tubigire ikibakabando twicumbaho tumenye ko nta ukwiye kwitambika iterambere ry'u Rwanda nta ukwiye kwitambika aheza turi kugana nta ukwiye kwitambika ku byiza dukomeje kugeraho cyangwa ngo ashake kubisenya kuko mu byumva hirya no hino muri babanzi b'igihugu birirwa bashaka kuza gusenya birirwa bumva ngo bazaza kurasa ngo Kigali birirwa bavuga ngo bazaza kugira gute bazaza kongera kumesa abantu n'ibindi ibyo byose amateka twaciyemo bakunze ba The Future TV inzira y'umusaraba abanyarwanda baciyemo kugira ngo tugere kuri uyu munsi aho twicara tukishimira ko hari ibyo tumaze kugeraho ndetse ko hari n'ahantu heza tugana ntawe ukwiye kuzabyitambika imbere ntawe ugomba kuza gusenya ibyo twagezeho kuko tuyobowe neza kandi dufite intumbero dufite abayobozi abo twita the visionary leader abantu baganisha aheza abaturage niyo mpamvu tugomba kubakubiraho kandi murabizi ko 2024 dufite ubundi bukwe bwo kongera gushimangira ko dushyigikiye Perezida Kagame kugira ngo akomeze kutugeza aheza twifuza kutugeza ku Rwanda twifuza kandi nta kabuza tuzabigeraho kuko tubibaho neza kandi dufite umugaba kandi w'umugabo reka bashimire umwaka mushya muhire nanone uzababere uw'amata n'ubuki ngendero je Marc Rutin nkuko bisanzwe ni The Future TV mwarakoze cyane kandi kudushyigikira muri uyu mwaka ushize tukaba twizera ko muzakomeza kudushyigikira no muri uyu mwaka tugiye kwinjiramo mukora subscribe mukora share shyiraho na comment kugira ngo turusheho kuzabutera imbere kandi duteze imbere n'iki gitangazamakuru cyacu kimena gifite intumbero nziza yo kwiyama no guhangana n'abanzi b'igihugu biyemeje bifuza gushaka kugisubiza habi cyavuye reka bashimire ngendero je Barcruti Imana ibishimire namwe.